Yes, reka nguhe ikaze ukomeza gukurikirana Inzira y'Umusaraba. Wakoze subscribe, reka ngushimure, kandi ndetse nawe utarayikora, iki ni cyo gihe cyo kugira ngo uyikore. Njyewe nitwa Akazuba, wowe witwa nde? Byandike muri commentaire. Sasa nk'uko muri kubibona cyangwa se nk'uko twagiye tubikurikirana, tureba tanu kwa tanu, iki ni cyo gihe noneho ngo turebere hamwe episode igiye gukurikiraho ngo imeze gute, wagwan, ubundi byifashe bite? Ese wowe ukuri kubibona, urabona episode irakurikiraho biraza kugenda gute? Hano Fabiola, nyuma yo kugira ngo anywe imiti bamuzaniye, ari we mukuru we uyimuzaniye, inda ye ikavamo, Rwigema arumva ashaka ko bongera bagakora ndikuvuto, ndavuga n'iki n'iki, kugira ngo bongere bashyiremo undi mwana. Ese Fabiola arabyemera, cyangwa se Rwigema baraza kumufata n'ubundi yongeye gutereta Fabiola? Ese Mukantambara amaherezo araba yahe? Ese koko yababariye Fabiola, cyangwa se ni ya maco yenda kugira ngo wenda abone ukuntu yamuhemukira kundi, dore ko nyuma y'uko amaze kumukuriramo inda y'umwana wiwe nta kindi kintu atamukorera? Ikintu cyo kugira ngo umuntu afate amafaranga cyangwa se afate umwanzuro wo kuvuga ngo ndakuramo umwana uri mu nda y'umuntu cyangwa se uri mu nda yanjye, aba ari ikibazo gikomeye. Nawe aho uri hose ubitekereje wakumva umutima ukuriye cyangwa se umutwe ukuriye. Ese koko uwo Mukantambara yababariye Fabiola, cyangwa ni ya maco yenda yo kugira ngo amuzane mu rugo abone ukuntu amuhemukira neza yitonze, dore yuko Mukantambara ari Mukantambara koko, ahora n'imipango ya buri mwanya? Ese koko uyu mukobwa nibaramuka bamenye yuko batangiye kongera kumutereta, Fabiola nibamenya yuko umugabo atangiye kongera kumutereta, biraza kugenda ese Mukantambara ntarica umuntu? Andika muri commentaire wumve ikintu cyaba gisize gihatse muri iyi nzu. Amakuru tumaze kumenya yuko Mukantambara yesitaye kamera inzu yose kugira ngo ajye amenya akurura amakuru y'ibera mu rugo igihe adahari, cyangwa se igihe ari mu bindi, aze kureba ukuntu kamera zize gukurura ukuntu byagiye bigenda rwose mu nzu yose. Noneho ahangaha, I'm sorry, muraza kunyihanganira, ahangaha umukobwa ariteguye rwose. Umukobwa ariteguye ati: "Ndizera neza ko ari ngewe bari buhitemo." Kandi turazi neza ko uyu mukobwa atwite inda. Ariko se hari ikintu njya nibaza koko, ko uyu mukobwa tuzi neza ko atwite, uyu Cyusa yaba ari we wamuteye inda, cyangwa ari kubeshya kugira ngo Cyusa abe ari we aza guhitamo, avuge ngo kuva naramuteye inda reka abe ari we ntwara? Ese Iribagiza biraza kugenda gute, ko ndeba Iribagiza ibye bipfuye, Isimbi umuti awumenyamo inshishi? Ntabwo nzi neza yuko Iribagiza araza kugira kubyihanganira nyuma y'uko araza kumenya yuko Isimbi atwite inda ya Cyusa. Ese wowe urabona Iribagiza nabimenya biraza kugenda bite? Iribagiza tuzi ko ari umukobwa uhorana amarangamutima hafi aho ngaho, ndetse ukunda kugira n'impuhwe abantu bari hafi ye cyangwa se n'abari kure ye cyangwa n'abakunda. Ariko se ikibazo nibaza, ko bamuhemukiye, uwo biraza kwitwara gute? Ese Isimbi kubera icyo yagiye kuryamana na Cyusa, ko ari ukugira ngo azamutsindire, cyangwa ko agiye kugira ngo amugerekeho inda afite? Ese Isimbi koko ntago azi ibintu byerekeye inda, cyangwa aba yijijisha agira ngo yereke abantu yuko ari umutesi uri aho, kandi kumva ari amanyanga bahora bapanga we n'iwabo? Mukantambara w'ibibazo arabifite kandi byinshi. Ubu se noneho ni uwuhe mu mutwe bari buteke kugira ngo bemeze Cyusa yuko inda ari iye? Ese ubundi uyu mukobwa Isimbi yaryamanye na Cyusa gusa, cyangwa afite abandi chaîne y'abantu birirwa baryamana buri munsi buri munsi? Hahaha, sha baravuga ngo agahaha kari ku wundi karahandurika. Gusa biteye amatsiko, biteye n'ikigongwe, ndetse biteye n'isoni kubona umwana w'umukobwa utarashaka ngo ni uko akunda umuhungu hanyuma akajya kuryamana nawe. Ntabwo ibi bintu byari bikwiye pe. Nk'abakobwa mwe muri kureba Inzira y'Umusaraba cyangwa se mwe mukunda kuyikurikirana, nimba ukunda umuntu koko, nimba umukunda, ntabwo bivuze ko muryamana ngo ariho urukundo rwanyu rukomeza. Mushobora kuryamana ubundi agahita akureka. Ese urabona wowe muri commentaire, urabona Cyusa namara kumenya yuko Isimbi atwite, amaherezo araza kuyabaha ayahe? Nsobanurira, uyu mushiki wa Cyusa se we naramuka amenye yuko Isimbi atwite inda ya Cyusa, biragenda bite? Mama wa Cyusa we ndabizi neza ko azi ko Isimbi atwite, ndetse na papa we, ariko ibanga rikomeye kandi riteye n'amatsiko kuri mama Cyusa, ntabwo azi neza umuntu waba warateye inda Isimbi. Ibaze nibamenye ko ari umuhungu we, barabyifatamo bate? Ubu se Iribagiza agahinda ntikagiye kumwica? Ubu ngubu se ababyeyi ntibirahita bavuga ati: "Reka fazare dutware uyu nguyu utwite, abe ariyo turufu ituma uno mukobwa Isimbi yegukana Cyusa"? Aha hantu harimo amayobera, ni ikibazo wibaza nanjye nkibaza. Andika muri commentaire ukuntu biri buze kugenda, ukuntu wowe uri butekereze ukuntu biri buze kugenda. Wandikemo muri commentaire uvuga ati: "Wenda Isimbi barahita bamutwara, cyangwa se uyu nguyu arareka Isimbi atwara Iribagiza, niwe mukobwa mwiza wihagararaho, ushima Imana, umunyamasengesho." Wenda se wowe, ari wowe, urabona mw'aba bakobwa bari babiri watwara nde? Byandike muri commentaire. Kandi ikindi, turi gutanga amatike ku muntu uri buvumbure cyangwa se akavuga ibizahura ni episode igiye gukurikira, bagahuza neza. Uwo muntu yemerewe, natere muri commentaire, yemerewe itike izamujyana ejo bundi mu kwa 12, dore rimwe ku kwezi kugiye kuza, tukazajyana nawe, tugafatanya urugendo nawe rwo kujya mu butembere n'umuhuro wacu n'abafana. Wowe uri kureba ibi bintu ukuntu bimeze, inzira y'umusaraba, wowe uri kubibona gute? Nyamuneka wowe wakoze subscribe ndagushimiye, ariko nawe utarayikanda, dore iki ngiki nicyo gihe cyo kugira ngo upyonda pyondeho, babyita gupyonda pyondaho, pyonda pyondeho, ubundi dukomezanye tujye turebera hamwe amakuru, duhana ibitekerezo ukuntu episode ikurikiye iragenda iraba yifashe. Sha, ni ikintu gitangaje cyane. Icyo nzi cyo, biraba ibyuya ntibibe amaraso, kuko aha hantu bigeze ndabona bikaze. Nanjye ubwanjye ndabona biri kuntera ubwoba nyuma y'amakuru agiye kumenyekana nyuma y'amakuru agiye kumenyekana, tukareba ukuntu Cyusa araza kubyifatamo. Yakwikiye, yambaye ikote, ndabona ibintu bishyushye kweri, ariko uko bari kurira ndabona ari uko bari buze no guseka, nako uko bari guseka, I'm so sorry, munyihanganire, uko bari guseka ndabona ari nayo marira bari buze kurira. Mfite amatsiko y'ukuntu biragenda. Weho ufite amatsiko, byandike muri commentaire. Tugiye kurushanwa, urabikora yemerewe itike izamuzana akifatanya natwe. Mwandike muri commentaire mumbwire: ese murabona ibikurikiyeho biraza kugenda bite? Mukanambara araza kurucika ate kuri ngura rugamba rutoroshye? Nkawe ufite umwana, ukaba ufite umwana nka Isimbi, ukabona ukuntu yitwara n'ukuntu bamurera, ese ni wowe wishimiye kurera umwana nka kuriya, cyangwa ese wowe wamurera ute? Ese wabyitwaramo ute ku mwana wawe wakundaga cyane kurenza abandi bose? Ese?